Mu Kinyarwanda kandi bajya baca umugani ngo ibintu bigeze iwa Ndabaga. Ndabaga yari mwene Nyamutezi, akaba ari umugabo wari utuye mu Bwishaza bwa Kibuye, akaba yari umukobwa w'ikinege wabayeho ahasaga mu mwaka w'1700. Ndabaga akiri uruhinja, se yahise atabara ajya mu rugerero. Icyo gihe ntawashoboraga kuva ku rugerero hatabonetse uwo kumukura, ni ukuvuga kumusimbura. Byashoboraga gukorwa n'umwana we w'umuhungu cyangwa undi muvandimwe we ariko w'igitsina gabo. Aba rero bombi ntawe Nyamutezi yagiraga, bityo akaba yaragombaga kuguma mu rugerero. Ndabaga amaze guca akenge, yatangiye kujya abaza nyina hose yagiye, nyina akamusubiza ko ise aba mu rugerero. Ndabaga akabaza nyina ati: "Se ni ukubera iki adataha?" Nyina ati: "Ni uko adafite umwana w'umuhungu cyangwa umuvandimwe wo kumukura." Nibwo Ndabaga yatangiye kwitoza imirimo ya gihungu nko gusimbuka, kurasa, gutera icumu, gufora umuheto w'inkingi ndetse no kwiruka, kugira ngo yitegure kuzajya gucungura se ku rugamba. Yitoje iyo mirimo ayimarayo, ndetse ajya no mu bacuzi kwimenesha no gushiririza amabere, ngo ejo amabere atazapfundura hakagira uvaho amenya ko ari umukobwa, nuko intego ye aba atakiyigezeho. Nyina yamubaza icyo agamije mu gukora ibyo byose, Ndabaga akamusubiza ati: "None se ko ari igihe uri mu kigwi cya data, nintiga byose azacungurwa nande?" Ndabaga amaze kuva mu bwangavu, abwira nyina ati: "Ndifuza kujya kureba data ndetse mucungure ku rugerero." Nyina niko kumupfunyikira impamba. Noneho Ndabaga aherekeranya n'abandi Banyabwishaza babaga bagemuriye ababo bari mu rugerero. Akigerayo, Ndabaga asaba abahungu b'ikigero cye kumwereka ise Nyamutezi. Baramumwereka, nuko bararamukanya, baribwirana, baranezerwa. Ndabaga abaza se ati: "Ese mubyeyi wanjye, wabujijwe n'iki kugaruka mu rugo?" Ise ati: "Mwana wanjye, nabuze uwo nkura kandi maze kunanirwa kubera ubusaza." Ndabaga niko kumubwira ati: "Ntuvuge ko ndi umukobwa, uvuge ko ndi umuhungu, kuko imirimo ya gihungu narayize ndayimenya." Ise aramubaza ati: "Ese ubwo iyo ushoboye ni nk'iyihe?" Ndabaga arayimurondorera. Ise Nyamutezi ashaka kumuhinyuza, amuha umuheto ngo arebe ko ashobora kumasha, niko kumushingira intego. Ndabaga arayimasha arayihamya. Amuha agacumu ati: "Ngaho tera hariya ndebe ko uhageza." Ndabaga arahatera aranaharenza. Amuha abana bangana nawe ngo basiganwe, Ndabaga abereka igihandure arabasiga rwose. Se niko kumushima cyane, amwereka umugenga w'urugerero: "Uyu mukura wanjye." Nuko Nyamutezi baramureka arataha. Ndabaga yiga imyiyereko yari iriho icyo gihe arayimenya, maze aba intore ikundwa kandi ishimwa cyane kurusha izindi, kuko yitondaga akumvira mu byo bamuyoboyemo byose. Ibi byatumye aba intangarugero, ndetse atanga abandi kugabana inka nyinshi. Abana bari kumwe nawe ku rugerero bamugirira ishyari kuko batanze kugabana inka nyinshi kandi aje vuba. Ab'iwabo bamuzi bakajya bajujura batubonye Ndabaga ngo araturusha kugabana inka nyinshi ari umukobwa. Inkuru yaje kugera ku mwami ko Ndabaga ari umukobwa. Umwami niko kumutumira ngo abyimenyere by'impamo, niko guhata Ndabaga ibibazo ati: "Ndabaga, uri umukobwa cyangwa uri umuhungu?" Ndabaga ubwoba buramutaha, kuko yangaga kubeshya umwami ngo bitamuviramo icyaha, agata se mu mazi abira nawe atiretse, kandi atinya no kuvugisha ukuri ngo bitamubuza icyatumye aza mu rugerero. Umwami amurembeje ni guhitamo kumubwiza ukuri ati: "Ndi umukobwa." Umwami niko kumubaza impamvu yaje mu rugerero. Undi ati: "Nabyirutse ntabona data, nabaza mama akambwira ko ari ku rugamba kandi ko adafite umuhungu wo kumukura. Nanjye niko kwiga imirimo ya gihungu ngo nzamukure. Maze kuyimenya, naje ngemuriye data. Mpageze mubwira ko nize bihagije imirimo ya gihungu, mwereka ko nyizi bihagije, hanyuma musaba kumukura, nawe arabyemera kuko yabonye mbishoboye." Umwami akimara kumva ayo magambo ya Ndabaga, yahise atuma kuri se Nyamutezi, amuhata ibibazo nk'uko yagenje umukobwa we. Nyamutezi yamwemereye ko umukobwa we Ndabaga ari umukobwa koko. Umwami ati: "Se icyatumye umureka akajya mu itorero ry'abahungu ni iki?" Nyamutezi ati: "Nyagasani, nari nshaje, nsigaye meze nk'ishaka ryameze mu buro ari rimwe, kuko nari nsigaye mu nsoresore njyenyine. Ikindi, nabonaga abishoboye." Umwami nibwo guhumuriza Nyamutezi, aramubwira ati: "Humura, umukobwa wampaye naramushimye kandi ndamusigarana. None witahire kandi ujyane n'inka zawe wari waramuhayeho ingishywa." Kuva ubwo Ndabaga ahita ajyanwa ibwami, arererwayo. Amaze kuba inkumi, umwami aramurongora, aramukundwakaza cyane. Ndabaga akiza se, amuvana mu izinga ry'ubukene yarimo. Kandi kuva ubwo umwami ategeka ko ibinege bidafite gikura bazajya babisezerera bigataha, kuko ari igisebo kubona u Rwanda rusigaye ruhuza abagore kurutabara. Kugera iwa Ndabaga rero ni ukugera mu magorwa, ku buryo umuntu yiyambaza n'utari ngombwa ngo amutabare. Iyo abantu babonye ibintu byagoranye cyane, mbese bigomba abagabo, niho baca umugani bati: "Ibintu byageze iwa Ndabaga." Kuko cakenge abazanye.